Rero ndi gusoza, none se uramuvaho bigenze bite? Kanza n'ibishimbo ari iwanjye. Cameraman, toka tatani. Ese biragenda bite? Oya, navuze yuko bamuzinga inzoka, wenda zimwizirikaho n'abantu bose babibone. Hejuru mu ki? Babona ukuntu abantu bibaga. Dore uyu niwe ndi guhamagara. Ese nkuko muri kubireba rero, muri kubona ndi mu mihanda yo mu cyaro hano. Nkuko muri kureba abaturage bahuriye, cameraman nafashe andebesheza hariya haruguru hari abantu benshi bahuriye. Nanjye nifuje kubaza ngo se hano habaye iki? Ntabwo ndi bujye muri intro kugira ngo banze hano. Cameraman, nkurikira, nkurikira. Mwiriwe. Mwiriwe. Mu izina rya Yesu. Yego mana. Mwiriwe. Yego. Meze neza? Yego. None se hano habaye iki ko ndamwashungere? Natwe turi kubibona gutya. Eh? Turi kubibona gutya. Muri kubona habaye iki? Ni umuntu wibye inka none yambaye inzoka. Ari inzoka muzingeho? Eh. Oya se. Mubyeyi. Yego, ndananje ndi kubona inzoka yamwizinzeho, yari yaribye inka, twe twanarayibuze. None turi kubona iri kuboneka. Hariya ndi kureba se? Eh, ni hariya ndi kubona ari akagabo kambaye imyenda y'umukara. Ibyinka. Yego da. None se ko ndeba mwatinye kuhegera se bya? Ah, ntago wakwegera hari ahantu hari ziriya nzoka. Se uruvuga baratinya. Ah, Kamera. akada. Ziraryana se, ni binini? Ah, ni binini. Ayo ari abamfatira, ubwo bushobozi bakaba bufite, bamumfatira. Nawe uri umuturage wa hano? Eh. None urabona ko mwatinye kuhegera se ngo mujye kureba uriya mujura? Nese nahegereza ngufu ko nazo mfite, niyo biriya bintu ndi kumubonana ko byanteye ubwoba kenze, niba hari abahanga bahari bakabafasha iranka Mwese mwatinye? Eh. Reka mpigere nirebe, kamera bangera nanjye kugira ngo njye kwireba ibyo ari byo niza kugira. Nese mwamperekeje mukantinyura byibuze? Eh, mumperekeze muze muntinyure. Se kwirukanka cya kamera, ujya imbere, ujya imbere. Ese abangaba ko bazegereye? Mpaye nka data. Cameraman. Cameraman, egera, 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 egera. Mpaye nka data. Cameraman, jya imbere, egera, egera. Yabaye nka data. Mbega ibi. Muzeyi, Ye, muraho. Muraho neza. None se genze bitanga? Wapa abajura bahanga batuzogoreje baratumaze. Eh? Inka yacu dore turayifashe, Murayifashe? turayifashe. None se iyi nka n'inzoka, ko ndeba inzoka zirangaye n'inka? Izi nzoka twitabaje umuganga, tumaze kwitabaza umuganga, aravuga ati muhumure, ati ngenda muzana n'inzoka zanjye zimufate. None se uyu mubyeyi uri imbere ko ashaka kwegera hariya Uyu kandi abandi mubyeyi, batiye? Uyu mubyeyi inka ni iyacu, ni iyanjye. Umugore wawe? Ni umugore wanjye. Buri munsi batwiba. Umva ukuntu byagenze. Eh. Nje banyibye inka ejo bundi, Eh. bamajije kuyinyiba nibwo mama mbona nimero kuri YouTube, mbamamagaye iki umuganga kuri iyo nimero, arambwira ati inka yawe urayibona. Yabaye. 21,000. Eh. Arambwira ngo indi tuzabivugana, inka yawe bayizanye mu kiraro. Umujura n'uwo ati ikintu namuhaye Mu maso. ni Yesu we. ukuba inzoka zamwizikaho, nicyo kimenyetso. Ubwo ngubwo ino ndi guhamagara muganga, bambwira ukuntu biragenda, ariko ntabwo biravamo, ntabwo yanaducika. Umva se, uwo muganga wahamagaye se biraza kugenda bite? Umuganga niwe tugiye kubaza kuko nimero ye ndayifite. Ubwo nguwo niwe ndabaza numva ukuntu bimeze, ariko ntabyashoboka. Dore nimero za muganga. Oya, ndayifite ngiyi, ka tumuhamagare. Eh. Oya, baratwibye, baratumaze. Baratumaze, baratumaze. Cameraman. Cameraman. Yesu we. Ntabwo Abantu bose byashoboka. bahuriye dore no hejuru Bahuruye. y'ikintu. Cameraman. Toka tatani. Ese biragenda bite? Oya, navuze yuko bamuzinga inzoka, wenda zimwizirikaho n'abantu bose babibone. Hejuru mu ki? Babona ukuntu abantu bibaga. Eh? Dore uyu niwe ndi guhamagara. Cameraman. Yebaba we. Oya, ntabwo twabivamo. Eh. Katari kumfata sikana, katari kumfata muganga ngo arebe agahinda abantu bagiraga. Mubwire. Nza twongere buriya bari muri byinshi. Aba bantu bari inyuma yanjye ko batinye kuhegera? Ntabwo bahegera na ziriya nzoka. Ziteye ubwoba, ziteye ubwoba. Uwo ni muganga. Ni muganga ndi guhamagara. Yesu we. Toka satani. Ese mwe mumaze iminsi ingahe mwarabibuze se? Tumaze iminsi 3. Yego. Twarayibuze, twarabyutse dusanga nayo. Uwo muganga se mwamubwiwe ni iki? Twamubonye kuri YouTube, tuba turabyibutse, ubwanya busubiye ku gihe. Dushakisha nimero ze. Dushakisha nimero ze, tuba turazibonye. Nibwo twamuhamagaraga ati ni 21, ibindi tukazabivugana inka yawe wayibonye. Yego. Mba ndabikoze. Batari kuyifata se? Ntabwo ari kuyifata, ariko arayifata pe. Yesu we! Oya, nayo ni makeya. Ni ukuri. Turamwongera muganga. Oya, nu ego mama, rero turamuha amafaranga Turamuha ashaka. amafaranga rwose ashaka. Ariko ikimenyetso Arashoboye. cyabonetse. Cyabonetse. Ese ko atari kwitaba muganga? Uyu muganga ari mu biki kandira? Ibintu birakaze, ndagaje. Turava dute? Kuvana ubwo ukuntu ziramukuvaho, ntabwo zanamuvaho n'izishaka. Muganga ari mu biki se kandi? Yahwereye. Muganga. Namuhamagaje yego na 27. 27. Izindi 079 57 71 304. Hari 079 68 79 615. Okay, reka tumuhamagare. Mumuhamagare, mumuhamagare. Reka tumuhamagare. Yesu we, Mana yanjye, ibi bintu kamera hejuru y'umukiye. Hase uyu muganga se ko atitaba telefone, cyangwa afite akazi kenshi? Ni akazi kenshi aba agafite, kuko kenshi kubona ibi ngibi byari byarananiranye, ariko biri gushoboka. Byatugoye. Uriya No kumubona twe twamugoye. Kumugendaho kamera do. Yesu we, iragiye banki murya. Zimukomeze, zimukomeze. Zimukomeze. Yesu we! Muganga abaye iki se kandi? Yesu we! Iciyemo. Atari kwitabaza se, amaherezo y'ibaraba yawe? Amaherezo yabyo ntabwo biravamo. Ari mu biki? Yes, dore ukuntu yizinga. Zimukomeze, zimukomeze. Ese ko atitaba? Ntabwo byagenze bite? Ko atitaba byagenze bite? Baba we! Oya, ntabwo twabivamo, muganga aranitaba rwose. Ntabwo arimo yitaba. Uzi umuntu urakuvurira ukabona ibyawe byose. Alo? Yes, hello. Muganga, rwose bya bindi wambwiye byakunze, ya nka yanjye ndayibonye aho. Reba kamera hano. Zamwizinzeho, zamwizinzeho, sinzi n'ukuntu ziramuvaho, simbizi, zamuzanye n'inka yanjye nayibonye. He kugira umuntu ukubita inzoka cyangwa umukubita. Hanyuma si wari watanze amafaranga 75,000? Iyi ni 75. Hanyuma ayo mafaranga ugiye kongera utange bya 150,000 wari wasigayemo, nari nakubwiye ko uratanga inka ibonetse. Yego. Hanyuma iyo nimero niyo urayashyiraho. Hanyuma ugiye gufata ibishyimbo impeke 3. Yego. Nurangiza ubimujugunyeho. Si inka yawe washakaga yonyine? Iyi ni inka yanje. Ari kumwe. Ni ukuvuga ngo waba wibwe mu nzu, waba wibwe ibiki, ibyo waba wibwe byose, bagutoboreye inzu, hari uburwayi ufite, hari uwakurogeye, hari umuntu ushaka no guhanisha, haba umuntu ukugirira nabi cyangwa ukugendaho, wahita umpamagara, cyangwa wari ufite ikibazo ukamuha iyo nimero, yaba ari mu mahanga, aho waba uri muri Amerika, waba uri Tanzania, igihugu cyose waba urimo, yaba uri muri Sowede, njyewe ndaguhanira. Sinabigusobanuriye byose? Urabinsobanurira. Muga nanjye naje Rwose. kwifatira inkuru. Ese ibi bintu uba wakoze utari aha ngaha bikaba byagenze gutya? Njyewe aho waba uri hose, umuntu iyo yibwe, bitewe n'icyo yibwe, hari uwishyura ko hari uwishyura 75, biterwa n'icyo bwira. Aho wibwira umuntu ngo nagenda afotora ikiraro bakuyemo iyo nka, mubwira ko amasaha 2 agomba gutegereza umujura. Abari nibwo muyibonye se? None niba mubonye umujura, wowe uri kumbaza ninde turi kuvugana? Jewe ni Kiroso, mbonye nsanze hano bo bahuriye, nanjye nza kwifatira inkuru. Okay, njye rwose nta kibazo. Rero ndi gusoza, none se iramuvaho bigenze Kanza bite? n'ibishimbo ari iwanje. Ibishyimbo. Kagomba gufata ibishyimbo. Kanza n'ibishyimbo ari Simbuka sha, simbuka kuko. Zimuvuza zongere zimanukire, kuko aho ngaho yanyuze muri icyo kintu, aho ngaho babumbira amatafari, niho bayinyujije bari bagiye kuyigurisha. Niho inzoka umuntu zamugaritse. w'umutunzi bamwe bazigura. Niho inzoka zamugaritse. None se aramwegera? Aramwegera. No, arabimujugunyaho, si ngombwa niba ari gutinya, naje uko abantu. Ari gutinya inzoka, nabimujugunyeho zirahita zimurekura. Bagende, simbajya inyuma, simbajya inyuma, ndaguma. Cameraman, muga nimero zawe wazitanze, ibindi reka mbanze nikurikirane ndebe ko zimurekura koko. Sawa sawa, murakoze. Bazimujugunyeho. Nta kibazo, zirahita zimuvaho zigende. Sawa, reka umva kwa muganga. Nese mumujugunye ibishyimbo ko ndeba zitangiye kumurekura, ko zitangiye kumurekura? Muganga yaratubwiye. Ko yaratubwiye. Ye. Ngo tumujugunye ibishyimbo bitatu. Yesu. Ngo ziramuvaho. Cameraman, zitangiye kumurekura, rebesha kamera hariya, zitangiye kumurekura, toka satani. Yesu, zitangiye kumurekura. Uzongere sha. Nese we, ibi ni Bongera ibiki? kwiba. Eh? Oya, bari batujogoroje, bari batumereye nabi. Ibishimbo ni ukwirirwa bari gupfumura amazu. Niyo mpamvu twavuze ngo turaja gushaka umuganga, niyo mpamvu iyi nimero nayifashe. Okay, cameraman, wowe mwenda dusoze iyi nkuru, nubwo nyifashe bitunguranye, nagira ngo tubwire wowe ni ubuhe butumwa utanga? Ubutumwa nje natanga ni uko umuntu wese wibwe aje arafata iyi Utangiye kumurekura. aje arafata iyi nimero Nimero. ahamagare muganga, ni 079. Yayivuze, ntabwo tujya mu bintu byinshi, ntabwo ndi kubamamariza, yayivuze, njyewe ntabwo ndi kujya, yayivuze. Aha, cameraman, zitangiye kumurekura, zitangiye kumurekura. Yesu. Papa we, muva mu nzira ndiri. Nizimurekura zikatujya mwakabyara, zamurekure. Cameraman, do, do, kamera, do. Reka ihagaze, do, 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 reka ihagaze. We. Ikiganiro. Yesu we, ikiganiro gishobora nditaye, singiye kuzaribwa.